ijambo ry'umunsi. Ufite ubutware. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, soma ruko igice cya 10 umurongo wa 19. Dore nagwaye ububasha bwo gukandagira inzoka ya Scorpio ndetse n'imbaraga zose z'umwanzi, kandi nta kintu kizakubabaza. N'Imana iri ku ruhande rwawe, ninde watinyuka kukurwanya? Reka gukomeza kwibwira uti nzahora ndi mu bibazo. Reka gukomeza kumva yuko utazigera utakaza ibyo biro byakubereye byinshi. Reka gukomeza kumva yuko utazabyibuha. Reka gukomeza kumva yuko uzaho ruhomba. Gerageza guhindura ibintu byose ubona mu ruhande rubi. Nabwo uri umunyantege nke nk'uko ukomeza kubivuga, nabwo watsinzwe kandi nabwo uri hasi cyane. Zirikana mu buzima bwawe yuko wuzuye imbaraga zishobora gukora. Ese ujya wibuka yuko umwuka wuzuye Kristo mu bapfuye uba muri wowe? Kandi kuri izo mbaraga zidasanzwe, uri umuntu ukomeye kurenza uko ubitekereza, uri umuntu utangaje, urenze kure cyane uwatsinze. Noneho tangira gushyira ibintu munsi y'ibirenge byawe, tangira kumva yuko uri umuntu w'Imana. Imana yaguhaye intwaro n'imbaraga zo gutsinda, yamaze kuguha ibikoresho. Niba uzabona izo nzitizi nk'ibintu biri munsi y'amaguru yawe, ubutwari bushya buzazamuka, umve yuko uri umuntu uri hejuru. Ukwizera kwawe kuzakoresha imbaraga z'Imana mu buzima bwawe kandi bikorwe mu buryo bushya. Ni igihe kizaba ari igihe gitangaje mu buzima bwawe. Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo mu magambo ahinnye izwi nka Nemi. Wabutekereza ko hamagariye gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi kandi zagufasha mu buzima bwawe zikagukomeza mu bibazo? Umva yifuza kwiga teolojia ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye, izirimo nka pastoral studies, uburyo wakwiga kumuvuga butumwa mwiza cyane. Tugira kandi biblical studies igwa amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Dufite kandi Christian counseling, inama za Gikristo zigufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza umutima. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo www.bibleinstitute.com, cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp yacu ari ikimenyetso cyo guteranya 141 632 6534. Twishimiye kuzaganira nayo ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana.